serivisi zose muri gukoreramo, yaba abakora mu maministeri, Imana irahanyuze yera yo mu ijuru. Yaba abakora mu bigo bya gisirikare, Imana ikuyeho musubiranyemo. Yaba mu bapolisi, Imana ije kureba ko imihigo mwari mwarahize mwashyize mu bikorwa icyo yari yarababwiye. Ngarutse ku banyamadini bagiye bivanga n'isi, bakivanga n'ibya hano hanze. Mwarongeye harya babyivanzemo 94, mwabonye icyo byababyariye. Kuki mwiga nimufate? Niko abagiye bivanga n'isi, mwabonye akaga bahuye nako. Harya bakoze jenoside bari bazi ko hari ingaruka zababaho inyuma. Niki kiguteye guhindukira ukarya imitungo y'imfubyi? Harya basahuye byabaguye neza, nta ngaruka bagize. None wicaye mu mfashanyo z'imfubyi, wicaye mu byo kurya, uri umupasiteri, wicaye mu nzu y'abana ba kompasiyo. Unana yakwemereye inzu, ugiye kugura amabati bakongerera 5 utishyura 2, 3 yose, uretse kubeshya iyo n'inzu wahawe n'Imana. Ariko Uwiteka arururutse aje gutanga konji. Yewe n'inzuzi imbehe zigiye kubararira Imana. N'ibyo biyoka bamwe mutunze bibaho ubushobozi, nabyo bigiye kumanuka, bigiye kwihisha hasi mu butaka, kuko Imana yaje nta kitayubaha. Utuzu twanjye bingina ryangombe, ibyo byose bigiye gusandazwa, kuko Imana izirana n'ibigirwamana. Imana iraje, n'abarozi bameye ko Imana iriho. Njya numva abantu bakinira ku maradiyo ngo nta Mana ibaho. Muhumure, umuremyi wa byose, iyera cyane, ihoriramwe n'ibizima n'abakuru, ntibarambirwe kuvuga ngo urera. Abamarayika ntibagira ubunebwe, ntibagire ngo igihe twahera. Oya, no mu ijuru bahora bahinda umushyitsi. Muraje namwe mwubarare, mumenye yuko mu ijuru Imana yera. Harya muri kurata ngo mwubatse amazu, Imana ije gusuzuma aya mazu koko akomeye ko yubatswe mu bushake bwa iyashyizeho timazi, ije kuyapima. Aya mazu yose iyo atarubatswe mu buryo bw'Imana, namwe murabyumvikira yakorera. Imana iratambutse, itambukanye ibyorezo, itambukanye inzara, itambukanye inkota. Murabibonye. Nitwa Riziki Chantal, narangije kwitaba Imana. Icyubahiro ufite we nushake, navuze ngo nuwo gwaba uri generali. Ndakubwiza ukuri, wowe urara wihisha umubu, karara muri mustikeri, wewe wandera ubwoba. Reka nitabye Imana naho napfa, nzapfa nyiringiye. Bantu muri gukora ibyaha, mwitirirwa izina ry'Uwiteka. Abandi muri mu makuba ku rugamba, abasirikare, mwibuke imihigo mwahize. Yemwe bantu mwahigwaga inkota ibashakisha, mwibuka amagambo mwavugaga muri mu bihuru. Muhembye Imana iki? Uretse gusambana, uretse gusinda, uretse kurya imitungo itari yanyu y'imfubyi n'abapfakazi, muhembye Imana iki? Yemwe bacamanza mwamenye Imana, none mukaba mugoretse imanza, mukamurguca imanza zibera. Nubwo harimo bamwe bari kurekarama yakuyeho, kwigeze kumbwira ngo isohoye ibirere n'ibishwangara byose, ndetse mugakingura mukongera. Imana yigeze kunganiriza irambwira ngo mwana wanjye, ninde wahangara gukubura inzu ye, yamara gukubura agafata ibishingwa akongera akabigarura mu nzu? Ngo ninde ujya ubikora? Irambwira ngo ibi bishingwa byose ibyinshi byuzuye ku ruhimbi, mu baririmbyi, mu badiyakoni, mu bavugabutumwa, mu bahanuzi. Irambwira ngo Uwiteka arajeje kuzikingira, kandi azikinganye uburakari bukomeye. Uhimbazwe Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, ushyirwe hejuru y'amahanga yose y'abari mu isi. Urera kandi wuzuye gukiranuka. Ndagushimye ko ari wowe wenyine gusa tuboneramo agakiza n'ubutabazi. Mwami w'abami, nyemerera wururuke ubane n'umuja wawe wambaye kubura no gupfa. Nyemerera aka kanya ururukire muri iri jambo, ugira icyo ukora rwose ku matwi ya benshi agiye kumva ubu butumwa. Niba ngutornya ukabishima, tabara ubugingo bwa benshi burimbutse. Ndagushimiye Mwami Imana ko usanzwe unyumva, n'ubu kandi ko ari wowe ugiye kwikorera. Ngewe nkaba igikoresho, ariko wowe ugakora. Uwo meje ni Satani n'abadayimoni, imigambi ye yose iburizwemo, kwera ko Imana bari ko kururukira mu batuye isi.
urakoze ko ari we wenyine ugira icyo urema kandi ukagikomeza. Ni mu izina rya Kristo Yesu, amen. Muraho yemwe, muraho neza bene data nshuti z'umusaraba, abari muri Amerika, i Burayi, muri Afurika, Aziya, mwese muraho. Yesu nashimwe, Yesu akuzwe bene data nshuti z'umusaraba. Rero Niriziki Chantal nagarutse, twaherukanaga mu mwaka w'ibihumbi 2020. Nubwo hari benshi bajyaga bashyira ibintu ku macano ama YouTube bakanyitirira ngo naje kwari ukubeshya rwose. Naherukaga mu kwezi kwa 12, ubu nibwo Imana yashimye ko nongera kuvuga ubutumwa. Rero ngarukanye ijambo nanone ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiel, ibice 5 bere ku murongo wa mbere. Ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo yerekanisha umusatsi we ibyago bizaba muri Yerusalemu. Ngo nuko rero mwana w'umuntu wishakira inkota ityaye imeze nk'icyuma cyogosha, maze uyende uyinyuze ku mutwe wawe no mu bwanwa bwawe, maze wishakira iminzani yo gupimisha ubone ukugabanya umusatsi. 1/3 cyawo uzagitwikire mu murwa hagati igihe iminsi yo kugota izaba irangiye, kandi uzende 1/3 cyawo ugicagaguza inkota mu mpande zawo, na 1/3 cyawo uzakinyanyagize mu muyaga, nanjye nzabikurikiza inkota. Uzahakure muke upfunyike mu binyita by'umwambaro wawe, kandi uzende muke muri ubu bujugunye mu muriro hagati ugurumane, niho umuriro uzaturuka ugere ku nzu ya Isirayeli yose, amen. Nuko rero mwana w'umuntu wishakira inkota ityaye imeze nk'icyuma cyogosha. Aho Imana ibwira Ezekiel ngo yishakira inkota ityaye imeze nk'icyuma cyogosha, nabigiranya n'urwembe hafi aho mukasi se tondesi, nuko ngo binyuze ku mutwe wawe ngo ndetse no ku bwanwa, kubera ko abagabo badakunze kugira impano yo gutereka umusatsi ngo ube mwinshi cyane nk'uw'abamama. Niyo mpamvu Imana yamubwiye ati wisayidire no ku bwanwa hose ukusanye urebe ko haravamo akantu, nuko ngo nurangiza ngo bishyire ku minzani ireshya ugaburemo 3. Iyo minzani nayigereranya nk'udufuniko wenda tw'amafanta, cyangwa se wenda impfundikizo, cyangwa se nk'utudufuniko tw'ikibiriti biriya bakura myambi barashisha bacana mu ziko, mbese ahantu washyira utuntu 3 ku buryo turaringanira. Imana irangije kumubwira ngo ushyire ku minzani ireshya, maze ufate 1/3 cyawo uzagitwikire mu murwa hagati, ikindi 1/3 cyawo ugicagaguza inkota. Ikindi avuga ngo 1/3 cyawo uzagitwikire mu murwa hagati igihe iminsi yo kugota izaba irangiye, kandi uzende 1/3 cyawo ugicagaguza inkota mu mpande zawo, na 1/3 cyawo uzakinyanyagize mu muyaga, nanjye nzabikurikiza inkota. Bene data, bishaka kuvuga iki Banyarwanda? Ntabwo ndifashisha ibihugu by'amahanga, ahubwo ndifashisha ibyo nabonye n'amaso. Muribuka 94? Muribuka ko hari abantu bapfiriye mu murwa wa Kigali, 1/3 cyawo uzagitwikire mu murwa hagati. Hari abapfuye kandi bihishe muri Kigali. Arongera avuga ngo kindi uzagicagaguza inkota mu nkengero z'umurwa. Muribuka ko hari abantu bapfiriye mu ntara no mu myobo bakabakuramo bakabica. Muribuka ngo ikindi uzakibuhe mu muyaga, nduwiteka nzabikurikiza inkota. Muri kwibuka abantu bahunze igihugu ariko bagera iyo bagiye urupfu rukanga rukabasanga, kandi bari bazi ko bacitse urupfu. Ariko aravuga ngo hakure muke uzirike ku binyita by'umwambaro wawe. Muke yavugaga kuri buri 1/3. Hari abarokokeye i Kigali kandi bari guhigwa, ndetse Imana ibahisha mu busabusa kuko yari yabapfunyitse ku binyita by'umwambaro. Irapfunyika irazirika.
wenda ku bagore nko uzareba agapfundo waziritse ku gitenge babyita ugakenyera babyita ngo mu kinyarwanda ngo ni igikondorero. Iteka akagapfundo waziritse ku gitenge waba uri gukora amasuku waba uteka niyo kinyushutse kishatse kuvaho ntabwo uramira igitenge vuba nko kuramira iryo pfundo ry'igitenge. Niyo wagishyize hasi wenda abana bari gukina ukabona watagitenge bagifashe mu bintu wihutira kureba n'irya pfundo. Cyo gihe hari abantu Imana yemeye gupfundika haba mu ntara haba ku gitenge haba hanze y'igihugu bagiye ariko ibazirikira ku gitenge. Bambe kuri iryo pfundo ngo uzabizirike ku kinyita cy'umwambaro wawe. Bene data hari abarokokeye mu ntara bahigwa ndetse rimwe na rimwe ababisha bakabanyuraho bakabasiga. Ahangaha rero aravuga ngo uhanure ngo kandi uzendemuke muri uwo uwujugunye mu muriro hagati ugurumane niho umuriro uzaturuka ugere ku nzu ya Isiraheli. Bene data uyu muriro twagiye kwisanga dusanga ibi byago byageze no mu nsengero abitwa ko ari abakristo batema abandi. Mboneyeho kwibutsa abanyarwanda ni Imana iri kumbwira ngo nongere nibutse umunyarwanda hari hose yaba nuri hanze y'u Rwanda. Harya akaga kajya kuza mu Rwanda nta Imana yakoresheje mukabita abasazi bahanura. Yemwe banyarwandakazi Imana ivuga ngo iraje isuye igihugu cy'u Rwanda twari tuzi ko yasura mwa buriya buryo. None Imana iri kumbwira ngo bwa buhiri bw'imisumari munongere mbisubire mwarabwibagiwe, ya mipanga mwarayibagiwe, ya macumu mwarayibagiwe, bya bisongo mwarabyibagiwe. Yemwe abarokokeye mu murwa wa Kigali nyuma yo kurokoka Imana ibacikishije abagenzi banyu bapfa muri kureba ngo ikintu mwituye Imana ni igiki? Yaremye ijuru n'isi ngo muri kwibeshya rero ko ari ubwenge bwanyu. Mwibuke mu gutegeka kwa kabiri avuga ngo uramenye ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe mu bice 8 wereye ku murongo wa 14. Ntuzibagirwe bwa butayu butagira amazi waciyemo, ntuzibagirwe ya Mana wariye basogokuruza bawe batigeze kumenya. Abenshi mwariye ibikakaye, mwibuka abasirikare ibiryo mwarya harya ubu nibyo mukirya muri ku rugamba, muribuka impungure muhembye Imana iki? Inyiturano ni iyihe? Mwibuka imihigo mwahigiye Uwiteka muri mu bihugu bya Kongo, inkambi zubatswe abantu bari gupfa nk'ibimonyo bicwa na za macinya na korera, muri kubyibuka abantu muri kunywa amazi y'ikiyaga ari mu mwanda. Yemwe Imana iravuga ngo nimumara kurya mugahaga muramenye mumaze kubaka amazu yanyu meza imikumbi yanyu igwiriye muramenye. Imana iri kuvuga ngo ntimuzibagirwe Uwiteka Imana yawe ngo mwibwire ngo n'ubwenge bwacu nibwo buduhesheje ubu butunzi. Are dore mwarubatse amazu reka data none Imana yakijije muyembye kubaka amazu y'urusambaniro, inzu zanyu zuzuyemo ibigirwamana, abenshi muhindutse abo gukora amaraso, muribagiwe Uwiteka Imana. Kubw'ibyo Imana ibwira Ezekiyeli ngo ngera uhanure ibyago bigiye kuba ku nzu ya Isiraheli. Ibyago ngo abyerekanisha umusatsi uburyo agiye gutwika. Harya umusatsi iyo bawutwitse ugira imbaraga, hari amakara y'umusatsi, hari ikirokoka ku musatsi. Yewe ndagira ngo mbabwire serivisi zose muri gukoreramo, yaba bakora mu maministeri Imana irahanyuze yera yo mu ijuru, yaba bakora mu bigo bya gisirikare Imana ikuyeho musubiranyemo, yaba mu bapolisi Imana ije kureba ko imihigo mwari mwarahize mwashyize mu bikorwa icyo yari yarababwiye. Ngarutse ku banyamadini bagiye bivanga n'isi bakivanga n'ibya hano hanze, mwarongeye harya babyivanzemo 9 mwabonye icyo byababyariye, kuko imwiga ndimufate.
niko abagiye bivanga n'isi mwabonye akaga bahuye nako. Harya bakoze jenoside bari bazi ko hari ingaruka zababaho inyuma. Niki kiguteye guhindukira ukarya imitungo y'imfubyi? Harya basahuye byabaguye neza, nta ngaruka bagize. None wicaye mu mfashanyo z'imfubyi, wicaye mu byo kurya, uri umupasiteri, wicaye mu nzu y'abana ba kompasiyo. Umwana yakwemereye inzu, ugiye kugura amabati bakongerera 5 utishyura 2, 3 yose, uretse kubeshya iyo ni inzu wahawe n'Imana. Ibari imifuko ya sima bagiye bakwibiramo. Uri umufundi, ibuka uburyo wibye amasima wibaka amazu y'abandi. Mpemuke ndamuke, harya Imana niza ikareba uburyo wagiye wiba. Uri enjenyeri, ikareba amakamyo y'imicanga wibye, ikareba amafera beto n'ibindi. Nikoye harya urarukira? Uri umugore wibye abagabo b'abandi, uri umukobwa wariye ingo za rubanda ngo uri gukura ibyinyo, abasore warabakuraguye nta cyasigaye. Nuko haravuga ngo uzawushyire utwikisha umuriro ugere ku nzu ya Isiraheli yose, ku cyitwa abakristo hose. Imana irahanyuzije gusaka no mu ngo zanyu. Uwiteka arahanyuze. Imana yaremye ijuru n'isi ije kureba forode. Ni ukijijwe, uri umukristo, uri umugabo w'umurokore, uri umudiyakoni, ukararana n'igikarito cya Pridase mu nzu. Harya impanda ivuze wazamuka n'urwo rukarito n'ibyo bisasha ubitse, ugenda na Pridase ku mufuko ngo ni ubwirinzi. Wananiwe kwirinda none ugezaho gushyira ubwirinzi bwawe mu isashi. Igisashi nicyo kirakurinda. Harya ngo nagakingirizo, harya agakingiro urupfu. Uzi kugakoresha wese kari kurushaho kumukingurira amarembo y'ikugikuzimu. Ababyeyi mwamaze abana ngo nimukeneye kubyara. Humure, Imana ibahaye ikiruhuko. Ibintu byose ije kubiha konje, bimenyekane ko Uwiteka yatanze konje. Yaberetse akamenyetso mwanga kwemera, ariko ije kubaha konje yo mu bikorwa. Noneho visave ibintu byose biruhuke. Imana yashimye ko habaho guma mu rugo, nta kwihana kwabayeho. N'indaya mwakomeje gutega, abapfumu mutera inzuzi, ariko Uwiteka arururutse aje gutanga konje. Yewe n'inzuzi imbehe zigiye kubararira Imana. Nibyo biyoka bamwe mutunze bibaho ubushobozi, nabyo bigiye kumanuka, bigiye kwihisha hasi mu butaka, kuko Imana yaje nta kitayubaha. Utuzu twanjye bingi na Ryangombe, ibyo byose bigiye gusandazwa, kuko Imana izirana n'ibigirwamana. Imana iraje, n'abarozi bameye ko Imana iriho. Njya numva abantu bakinira ku maradiyo ngo nta Mana ibaho. Muhumure, umuremyi wa byose, iyera cyane, ihoriramwe n'ibizima n'abakuru, ntibarambirwe kuvuga ngo urera. Abamarayika ntibagire ubunebwe, ntibagire ngo igihe twahera. Oya, no mu ijuru bahora bahinda umushyitsi. Muraje namwe mubarare, mumenye yuko mu ijuru Imana yera. Ngahangaha bantu muzi ko muri gukuramo inda, mushyira abana mu matuwarete, muri kubica. Dore ko abana impinja ziri gutakira mu mawese. Ayakubwisha Uwiteka yarabibonye. Nimutihana urupfu rubariho. Ngweretsa rwose mwene data uri kunyumva hirya no hino, muntu uzi ko Imana yigeze kusanga ikanyereka ari abagabo bagiye batorongesha abandi bagabo, bagasigarana abagore babo bagabo ndetse n'imitungo y'abo bagabo bari baraciye bakayisigaramo. Imana iraje. Harya muri kurata ngo mwubatse amazu, Imana ije gusuzuma aya mazu koko akomeye ko yubatswe mu bushake bwayo. Iyashyizeho timasi ije kuyapima. Aya mazu yose iyo atarubatswe mu buryo bw'Imana, namwe murabyumvikira yakorera. Imana iratambutse, itambukanye ibyorezo, itambukanye inzara, itambukanye inkota. Murabibonye. Nitwa Riziki Chantal, narangije kwitaba Imana. Icyubahiro ufite we nushake, navuze ngo nuwo gwaba uri generali. Ndakubwiza ukuri, wowe urara wihisha umubu, karara muri mustikeri, wewe wandera ubwoba. Reka nitabye Imana naho napfa, nzapfa nyiringiye. Bantu muri gukora ibyaha, mwitirirwa izina ry'Uwiteka. Abandi muri mu makuba ku rugamba, abasirikare mwibuke imihigo mwahize.
yemwe bantu mwahigwaga inkota ibashakisha, mwibuka amagambo mwavugaga muri mu bihuru, muhembye Imana iki? Uretse gusambana, uretse gusinda, uretse kurya imitungo itari iyanyu y'imfubyi n'abapfakazi, muhembye Imana iki? Yemwe bacamanza mwamenye Imana, none mukaba mugoretse imanza, mukamuri guca imanza zibera. Kuwiteka nawe rukiye kubacira imanza biragenda bite? Uwiteka yambwiye ngo ngaruke mburira itorero rya ADEPR ko umuntu wese wicaye ku buyobozi atari Imana yamwimitse, atariyo ije kumukuraho. Nubwo harimo bamwe bari kurekarama yakuyeho, kwigeze kumbwira ngo isohoye ibirere n'ibishwangara byose, ndetse mugakingura mukongera. Imana yigeze kunganiriza irambwira ngo mwana wanjye, ninde wahangara gukubura inzu ye, yamara gukubura agafata ibishingwa akongera akabigarura mu nzu? Ngo ninde ujya ubikora? Irambwira ngo ibi bishingwa byose ibyinshi byuzuye ku ruhimbi, mu baririmbyi, mu badiyakoni, mu bavugabutumwa, mu bahanuzi, irambwira ngo Uwiteka arajeje kuzikingira, kandi azikinganye uburakari bukomeye. Tugiye gusenga, ariko umuriro ugiye kugera ku nzu ya Isiraheli yose. Kubw'ibyo wiyarure usama yawe. Niba uri umugore waranze kuba bari umugabo, kwera uyu munsi mutangire mwishakemo imbabazi ababahemukiye, musabane imbabazi, mwiyese nk'umugeni ugiye gusanganira umukwe. Niyo mpamvu abageni bakunze kwambara ibyera, mwiyese nk'abageni bagiye gusanganira umukwe. Yesu araje, Yesu araje. Banyarwanda, banyarwandakazi, yemwe abazi ko bacitse igihugu cy'u Rwanda muri mu mahanga, naho Imana ibastunguje y'umwambo batunguye, naho ntago muri kure y'Uwiteka. Imana ibasanze muri ayo mahanga. Abantu muzi ko mwahungishijwe n'ibyaha, Imana ibasanze mu mahanga ya kure. Murakoze. Yari Riziki Chantal. Reka dusenge. Umuntu uri kumva atamerewe neza, niba uzi ko wageze hanze ukaba uri gukora ibyaha, uri muri iki gihugu ukaba uri gukora ibyaha, hari amahirwe yitwa kwihana ibyaha ukicyumva iri jwi rikuburira. Mana Data, niba ngutonyeho ukabishima, ese uyu muntu wemeye gufata umwanzuro wo kwihana, cyane cyane harimo n'abajura, ubeze ubatunganye, ubakuraho urubanza kugira ngo badacirwaho iteka. Nyemerere Data, ubabarira abantu bose bagiye bamena amaraso, ubeze ubatunganye n'amaraso y'abaziranenge, abari mu byaha biteye isoni nkazawonapo bari kwica abaziranenge, abo bose ubeze bemeye kwihana bakabireka. Abari mu byaha by'ubwibone, kwiyandarika no kwambara ubusa, abari mu byaha by'uko basenye ingo z'abandi, Mana wemera abagore ba kabiri, ba gatatu n'abakangahe, ugendera imitima yabo barekura abagabo b'abandi, kuko burya uri Imana itabara. Kandi n'ababashije gushyirisha abandi mu mazu y'imbohe kubwo ubugome n'amashyari n'inzangano, bajye gusaba imbabazi, babuhora bo babuhesheje, kugira ngo batazisanga mu mubabaro w'igihe kinini, umubabaro w'iteka wo kuzahora bashya iteka ryose. Nyemerera rero urengera ikiremwa muntu, ubagarukeho, kiza ubugingo bwa buri wese, n'abibira mu mabiro, n'abakora amaraporo bakabeshya ibyo bakoze kandi ntabyo bakoze, abari kubeshya amaraporo, Mana Data nyir'isi n'ijuru, abo bose bemeye guca bugufi ukiza ubugingo bwabo. Abari kwitwaza icyubahiro bagakandamiza abandi, ubaye kwicisha bugufi borohe, kuko munsi y'ibirenge byawe nta mbaraga zindi zihari uretse izawe gusa, ubatabarira ubugingo. Urakoze kubyumvishije, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen.